Mukenda yari mvuze ejo muri press conference na bikurikiye. Ndashaka ko abantu baza muri stade ariko match akaba ari akantu gato abakomeza bagasokeramo. So mitaka birashobora kwerekana kuri screen zo muri stade pour papa abantu banarya banywa nayo ikarangira ya pere saa 4. Abantu bakijya nka saa 5. Yabihakanye. Yabihakanye. Icyo mubwira nabwo muri ya stade ari bwo bwamera giye gucururizwa ibyo kunywa. Mavuye abantu baranywa muri matches zo gutaha stade twaranywe nejo bazanywa nejo bundi bazanywa ntabwo icyakabiri aranibeshya aba DJ niba ari bubazane arazana na sound kuko sound ya stade amahoro nge ntawe nayinjoye ikindi bari aba DJ nge n'inshuti zanjye turahorana ibi rakaba bifitiye match igomba kurangira abanyarwanda mutekereza ko ababikoreye iki inyungu za Kensi inyungu za Kensi d'abord kugira ngo Kensi ayungukire muri uyu mukino nuko match ijya saa 12 z'umugoro bitari byo ntanga amagara barazabura n'imwe bakaba bageze kuri stade bakamwa ko kantu ka refresh cyane aha muri half time bakanywa tukareba match saa 2 abantu bakanyanyagira bakajya kurebera mu migina bakajya kurebera Remera bakajya kurebera Kacyiru kandi bakajya kurebera abantu Niba adashaka kureka, nabashyiriye match saa 12 bahagere saa 11 bazari saa 2 basubiye bagiye saa 2 bagenda gukererwa kererwa kenza ngira ngo nanjye kiriya gitekerezo naragikunze nuko nyine ari amakuru ariko ubundi nanjye kagira match najye kwireba ese ubwo twebwe ubwo nabanzi ko apera cyane twebwe ubwo tuzaze kora gutizo match ubwo nabanzi shoka bidi ubwo nibwo match nta kuyoje gumaho nuko twaje za half time ebwe oya half time se gukora ni kimwe ese half time ya reyo tukaje muri pyramid oya oya yavo cyangwa yavo cyangwa re tukayinyonga avo wa inyonga beshe se nanjye reka ntago najye muri match ubwo tuzaze ikora na match ubwo sa moya makuru iki kagira ngo najye muri match ubwo najye muri match sa moya ndiko apere se match match sa moya ntago tuzaye yakize samoye ese umva cyane muri stade samoye uko apera cyane bari samoye na makuru atambi ni premier na match ya samoye na match iri kuri televiziyo rwandire atele bantu bose bahire tumira tumira yarangiye kwantumira turika abantu bazakora match ya premier abare bakeneye kumva premier aba apera cyane kumva ape akora match ya samoye na samoye iyi nereri ya kabiri yakoze mu gutegura match ereri ya mbere ntabwo ndi buyigarukeho arebonye yakoze campaign ariko yikorera anti campaign icyo kintu nayo nacyo inereri ya kabiri akoze mu gutegura arashyira match saa moya hari match mpuzamahanga saa mbiri ubwo nyine ngira urwego rwa radio rwanda yibagirwa ni ibintu byanjye no gutegura ama events ndamwemera pe ariko hano urwego rwe narubonye najye kuri radio 1 ingingo ya mbere nanenze ni muyizi radio rwanda bo twina ingingo ya mbere nanenze ni muyizi match night kwako ingingo ya mbere nanenze muri event ni muyizi mu byanjye no gutoranya aba DJs n'aba MC hari aho yikoreye anti campaign ingingo ya kabiri nanone yongeye kwirasa ikirenge ugutegura imace ye kandi si ku bintu bijyanye na event management na namwemeraga ariko hano ngiye imeni nyinda samoye karabye pe nagerageje kugoragoza ko nanjye ndikwibaza ukuntu ashaka kuvuga ngo abafana nabo umupira w'amaguru nibyo twakubwiraga rero oya reka nanjye ndabyumva nanjye ndabyumva ariko nyine nakubwiraga icyagami oya nabo nigeze ngenda aho niho aho niho nawe ntabwo navuze ko ibintu yakoze ari byo nyine nakubwiraga batuma badoga amakuru igitekerezo ki ni ukugumana abantu kuva ku isa isa moya match aperi igatangira bakiri muri stade donc ntibasohoke ngo bajye kunyanyagira mu migira no mu tubari bakavamo saa sita nicyo gihe gitekerezo cye acuruza mu tubari acuruza ibyo kunywa n'ibyo kurya ariko nanjye nagerageje nanjye nifashe nshaka ku buryo narebe izo match nshobora kujya kuri match ya saa moya nkareba mitareyo na gasogi njye nyine kureba na piramide na aperi nawe urabizi ko turashaka kureba none kuki kenise ashaka kutubangamira kwe so ntabwo ira match ariyo match ariyo ashobora kuzayira yabwo yitaze nase isaha y'amakuru washyize bace kuva isaha no isaha makuru ya radio rwanda babara iminota mbese Ferdina twashoje ubu ugiye gutangira ibiganiro ugiye gutangira ibiga imishyikirano na Ferdina uburyo ah oya ngo amakuru ngajya ngo saa yine ariko amakuru yashyize saa yine cyangwa yashyize saa kumi arakoze gatsinya Lorenzo ahoza avuga okay si bari babaye iki buriya rero ko nkubwire hari ibintu byadutse
ubundi bikano ibi nta n'icyo nanabivugaho ariko nashaka kujya nkumvishe kubona radio y'igihugu mu frere gose iyo nkumvishe mu nta kintu kiza mwavuga mwakwicecekeye nese ubwo na nyuma ya match bari komeza kuvuga ibyo oya nibyo nshaka ndashaka numve nyuma ya match ibyo bavuga nyuma ya match uzibyajeho gose muhungu yarabyinye none cyane yarabyinye nose nagacinye yarabyinye nabandi barabyinye reka rundo nshaka mbabwire abantu hari ibintu byo bakina nabyo ntago ushora kumva igitangaza makuru cya leta serious yagishobora kujya gukora icengeza amatwara risenya risenya umupira ahuriki ibyo nabonye muri stade ntago abantu babumvise ntago babumvise niyo mahirwe ariko hari abataraje kuberamo buriya ntibabuze radio y'igihugu ifite frequence zirenga 10 na zingahe ubwo tubaze mu banyarwanda uyu munsi batekereza ko ibintu ushatse kujya kurega nkaregera damages abantu bari kuza abandi mvuga ni estimate yange ba wenda bari 130 dizo kuko ntekereza ko abantu bari muri stade bakabakaga 115 sibyo ariko ndashaka nkubwire biturimo turajya ahantu habi kubona igitangaza makuru cy'igihugu gifatwa ni gifatwa na YouTube cartels abantu babyumve neza YouTubers gufata radio y'igihugu bakayihajyakinga bakaje birirwa bakora ibintu nk'ibi nge bayida bibandi mbabarira akwenda niwe murongo bagendera oya niba ari wo murongo bwana barore niba igitangaza makuru cyawe ari uko kimeze witegure kuzajya mu nkiko no kwandagara imbere y'abaturarwanda bakubanga arese ko bari kwisengera ibyo ngibyo birabura no madame Sandrine Sheja nimuye niba igitangaza makuru cyawe ushaka kugira YouTube rutwits mu cyubahiro ngomba radio y'igihugu kuva ndavuka yari radio de reference umuntu yumva agashaka kumva makuru atashaka kumva ariko uyu munsi wa none tugeze muri cartels nk'izi ngizi YouTube cartels. No, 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 no